Kasa bakundangiyemo umujyanama mwiza. Njya nkubaza ngo uri hehe, kumbe wagiye kureba ikintu kubera ko ugenda gifite, kubera ko ugenda gifite. Ashaka kwica umugabo wanjye. Kansara w'ibiriti igare tubaye n'urupfu njyanywe na cross country byaba ari sawa. Aka ni jye wakabyara, ariko karimo karandaburiza muri iyi minsi. Muraho neza. Nta mahoro se? Amahoro, nta kibazo. Njye nitwa Felix Mazimpaka, ni madamu wanjye yitwa Susu N'imbabazi. Ni byiza. Twari tuje hano, yari yarambwiye ko Ese ibyo byose uri kuvuga ni ibiki? Chéri, ihangane ibisobanuro ntabwo. Nubwo uri kuvuga ibintu byinshi bitari ngombwa. Ndi kwiperezanta, ariko si wowe wanzanye. Nitwa Soso. Ariko ntabwo ndasoza, uretse mbaze soze. Ariko ibintu uri kuvuga ntabwo ari ngombwa. Wa mubyeyi we, reka nkubwire. Ibintu uri kuvuga byose ntabwo ari ngombwa. Uyu ni madamu wanjye. Bakumenye. Yambwiye ko mujya mugira inama abantu mukabunga nk'abakansara, niyo mpamvu twaje hano kugira ngo ikibazo dufitanye ube watugira inama. Nyine tuza nawe mvuga. Murakoze cyane, ngaho vuga. Ndahamagara tubwire. Njyewe icyatumye tuza aha ngaha, uyu mugabo namwatse divorce, yanze ko tugenda ngo baduhereze divorce. Buri uko tugiye, ubushize twaragiye kubura, yigira umusazi rega, yigira umusazi, bamubona nk'umuntu udashobotse. Ubwo nkumva ndatsinzwe, ariko njye simushaka, nshaka divorce. Rero naje aha ngaha ngo umfashe kukugira abantu benshi inama hano, sibyo? Ariko umenye ko ibyo uvuga byose uvugisha ukuri. Itonde mvuge. Kuko njye ntabwo naje gutakaza umwanya hano, twumvikane. Ninde waje kuwutakaza? Umubwize ukuri, urabona ni umubyeyi, ni umuntu tugomba kubaha. Tuza chéri, ndacyavuga, tuza, niyo ndakubwira. Nguteze amatwi. Njye nashaka umfashe nk'uko usanzwe ufasha abandi, umufashe umugire inama y'ukuntu agomba kwemera akameza divorce, akomeza ubuzima bwanjye. Ashaka gutangira ubuzima bushyashya. Sinzi impamvu uraguma mbanira, wagira ngo hari ikintu ndimo ndamwinjiriza. Shaka divorce. Ariko uri umugore wanjye, uri umugore wanjye. Chéri, Divorce ushaka ni iyiki? Ni iyi? Ndi umugore wawe si? Yewe, uri umugore wanjye, naragukoye wowe. Uyu mugore naramukoye, twashakanye tumaranye imyaka 5, dufitanye abana batatu. Umva mubwire. Ceceka, ceceka, ni wowe wazanye, si wowe wazanye. Tuza. Nawe. Tuza, tuza. Turi Tuza nawe. kumvikana. Musobanurire. Naragukundaga ariko sinyigukunda. Mwese wampaye amahoro. Njye nkeneye divorce kuko nshaka gutangira ubundi buzima, nkajya kwenjoyinga nk'abandi bana mu Umva gihe wa njyewe mubyeyi, njye sinigukunda. Ibyo avuga byose ni imitwe, ni imitwe. Njye twarabaye, tumaranye imyaka 5, dufitanye abana batatu, twabaye mu bihe byiza pe. Nanamukuye amafaranga menshi, miliyoni 5, yari ikizungerezi pe. N'ubu urabona ni umukobwa mwiza, ni umugore mwiza, ni umudamu mwiza pe. Miliyoni 5, icyo gihe nari mfite amafaranga pe, ariko byageze aho nsubira inyuma. Ntabwo nababesha, uri umuntu mukuru, uri Ngaho umubyeyi. twakumvise, uzi kwikina. Amafaranga yagiye Tuza, ashira, mugabo. ariko tubayeho tumeze Uzi neza, nta kwikina kibazo. pe, uzi kwikina. Nimba ari abagabo bagenda bamushuka n'iki, amaze kundambirwa, none yazanye motif ngo ntabwo ashaka, ngo arashaka za divorce kubera abo bagabo bagenda bamushuka. Njyewe rero nta divorce nta. Waretse se abo bagabo nkabasanga? Nimba ashaka divorce, Abana twabyaranye bakajya he? Urabona azabishoboza? Wemereza divorce, by'abana uzabibona. Uramubwiza ukuri, mubwire n'ikibazo dufitanye. Njye ku bwanjye, wa mubyeyi, njye nta kibazo Ko dufitanye. tuza mubwira akantu chéri, uzi ko uzi kwikina nk'uwagushira nko mu kibuga ukaba umukinnyi, uzi ko wakiruka mukarenga izamu ukajya gutsinda mu bafana. Oya madamu, madamu, tuzi. Nyamukuru. Yanyweye ayo mafaranga. Banza Sibyo? wumve. Ariko nta gihombo yagize, kuko undebye amafaranga ni amafaranga make cyane, sibyo? Ibyo yikinnye ahangaha. Miliyoni 5 ni amafaranga make? Ubu ni ubonye ko ari amafaranga make? Oya, nimurekere, nimurekere. Byari cyagiye nkigukunda, ubu ngubu noneho agaciro kanjye kariyongera. So please, nkeneye divorce nkikomereza ubuzima bwanjye, nkajya kwiruhukira nk'abandi bana. Umva madamu, tuza nkubwire. Hano ntabwo ngiye ntanga divorce. Mwaje mungannye mukeneye inama. Urakoze cyane. Mukeneye ko mbagira inama. Icyo mupfa cyangwa icyo mupfana murakize. Nimusase inzobe mukivugira. Wa mubyeyi we, nakubwije ukuri, njye nta kibazo ufitanye n'uwo Ikibazo mudamu. dufitanye. Hasigaye aza amajoro, amasaha agomba gutahira ntakiyatahira. Ntayazi. Namubaza akanguruka, nkibaza None se se wambaye ni umukozi wawe? ko njyewe nshaka kwikomereza ubuzima bwanjye. Ndi mukeba wawe giciro umugabo. Tuza, sinkigukunda, kuki uri guforsa ibintu? Niba utankunda, ariko tuza turere abana. Mama, reka nkubwire, sibyo? Twaje hano kutugira inama. Njyewe umugabo ikibazo afite nawe arakizi, arakizi ikibazo afite. Ikihe se wakibuze? Ikihe? Arakizi. Njye nta kibazo kwinyuza dufitanye. Hirya. Nuko nasubiye hasi, ibyo namuhaga ntabwo akibibona nk'uko yabibonaga mbere. Nari mfite amafaranga. Nose gukena ntibibaho? Gukena ntibibaho. Wenda ejo n'ejo bundi nzongera nkore akazi keza, twongere tubeho mu buzima bwiza nk'uko Ikibazo ariko tubizi. njyewe urakizi nawe. None se? Nabo bagabo bagushuka, hari Si ngombwa ikindi ko se? tukivuga hano. Wakitubwiye se ko ari yo mpamvu? Njye nakubwiye nti nta mwanya afite wo gutakaza. Ku ruhande nkakubwira ikibazo gihari. Rero nk'uko mwaje mungana, ibyo byose ikibazo mwakivugira aha, kuko ntaho duhishanya, kuko ntawe uhisha uwahishaho. Mwaje kumbwira ikibazo cyanyu, nimukimbwirira aha mwese muhari, nta kunjyana ku ruhande, nta kugira ngo. Ndumva byaba byiza tugiye ku ruhande. Oya. Ese ibyo ku ruhande ibyo byari birimo? Wabivugira. Wavuze ko byose turi bubwire aha. Mubwire kandi mubwize ukuri. Wari uzi ko kuva uyu nguyu twakora umurimo siko atari yandongora nijoro na rimwe? Ngo iki? Imyaka 5 tumaranye. None abana mufitanye mwababyeyi muri? Soso, uvuze ngo iki? Abana batatu dufitanye nabacishije mu gutwi, eh? Tandukanya kubyara no kurongora. Mvuze kurongora, ntabwo mvuze ngo kubyara. Tekereza nawe uri umubyeyi, sibyo? Tekereza uzi kumara imyaka 5 mu nzu ngo ubana n'umugabo. Imyaka tumaranye. Kurongora. Ushatse kuvuga ko ntarakurongora? Bariya bana twabyaranye. Njyewe nakubwiye ngo tandukanya kurongora no kubyara, ni ibintu bibiri bitandukanye. Nkeneye rero kugenda nkajya gushaka. Banza baranakuroze si gusa. Ntabwo bandoze, shira wanjye. Bibaho. Ntabwo Ntabwo murongora. bandoze. Njyewe ntabwo murongora njyewe. Ese ubundi wavugishije ukuri, rasa ku ntego, ni ikihe kibazo? Nibyo byatuzanye, rasa ku ntego. Ariko Ni wowe. Buriya uzi ikibazo afite, nikubwiye nawe wasanga nawe ubwawe wowe ushaje w'umukecuru. Oya, kitubwire. Najya gutera isoni. Si ushaka ko mbivugira hano ukarubanda? Bivuge, watinza wowe. Uyu mugabo afite akantu kangana gutya. Ase chérie, wasaze? Uri muzima? Uri muzima? None se mbeshye? Ariko chérie, udatuma njye nubaha n'umubyeyi, kuko ibintu byose nta shingiro bifite. Nta kindi twapfuye uretse amafaranga yashiranye, ariko twari tubanye neza. Ayo mafaranga iyo aba yaburaga, Abo ni ariko abagushuka, ni ugakora akazi abagushuka. kawe nk'umugabo, akantu kangana gutya gutya. Ariko chérie, udatuma njye nubaha n'umubyeyi, njye nkabimwereka, kuko nta kindi dupfa. Yo. Njye ndabimwereka ni ukuri. Mwereke. Oya, oya. Oya, njye ndamukwereka. Sigaho. Iyi mpamvu ni Mwereke. reka mwereke. Ugomba kuducira imanza nyine. Nambaye ipantaro ifashe cyane, ariko wihangane urebe. Mwereke. Oya, sigaho, ariko sigaho. Mwereke. Umva, umva, wawe muzimu, muzimu yini maruka.